Intangiriro igice cya 16. Ivuka rya Ishimayeli. Sarayi umugore wa Aburamu nta mwana yari yaramubyariye, ariko akaba yari afite umuja w'umunyamisirikazi akitwa Hagara. Sarayi niko kubwira Aburamu ati: "Nyamuneka ndabigusabye, dore Uhoraho yambujije kubyara. Sanga uriya muja wanjye, none ahari nazamubonaho umwana." Aburamu yemera iyo nama ya Sarayi. Hari hashize imyaka 10 Aburamu atuye mu gihugu cya Kanahani, ubwo Sarayi umugore we amuzaniye Hagara umuja we w'umunyamisiri kugira ngo amubere umugore. Aburamu arongora Hagara, nuko Hagara asama inda. Abonye atwite ntiyaba akita kuri nyirabuja. Nuko Sarayi abwira Aburamu ati: "Ni wowe utera aka gasuzuguro ngirirwa. Ni jye waguhaye umuja wanjye, none aho amariye kubona atwite sinkigira agaciro kuri we. Ngaho Uhoraho naducire urubanza twembi." Aburamu abwira Sarayi ati: "Dore umuja wawe ni wowe umugenga, umugire uko ushatse." Ubwo Sarayi aramutoteza, undi arahunga aramubisa. Umumarayika w'Uhoraho aza guhura na Hagara mu butayu, hafi ya rya riba riri ku nzira igana i Shuru. Nuko aramubaza ati: "Hagara muja wa Sarayi, uravaho ukajya he?" Undi aramusubiza ati: "Ndahunga mabuja Sarayi." Umumarayika w'Uhoraho aramubwira ati: "Subira kwa nyokobuja maze ujye umwumvira." Arongera ati: "Nzongera abazagukomokaho, nzabagira benshi ku buryo batazashobora kubarika." Umumarayika w'Uhoraho ati: "Uratwite kandi uzabyara umwana w'umuhungu, ukazamwita rero Ishimayeli, kuko Uhoraho yumvise agasuzuguro bagusuzuguye. Naho we azaba nk'indogobe y'ishyamba itimirwa. Azarwanya bose, bose bamurwanye. Azahora atura yitaruye bene nyina." Hagara yambaza izina ry'Uhoraho wari umaze kumubwira ibyo ngibyo, avuga ati: "Uri Imana imbona." Yaribwiraga ati: "Ese koko aha niho namuboneye Uhoraho ambona?" Nicyo cyatumye iryo riba baryita iriba rya Lahayi-Royi, irya Nyir'ubuzima umbona, rikaba hagati ya Kadeshi na Beredi. Hagara abyara atyo Aburamu umwana w'umuhungu, maze uwo mwana Aburamu amwita Ishimayeli. Aburamu yari afite imyaka 86 igihe Hagara amubyara Ishimayeli.